entertainment akakantu mu bwenge akakantu mu bwenge ukwiriye kukamenya ngo nakahe rero mu buryo ushobora kubika nimero y'umuntu cyangwa se CV y'umuntu muri phone yawe witurije neza cyane ukaba ufite adresse y'umuntu neza adresse ye yose uko yakabaye buriya ntubwo duhana ama nimero ya telefone ugasanga umuntu ufite izina rye gusa na nimero ye ariko hari ibindi bintu byinshi bateganirije ko telefone ishobora kubika ku zina ry'umuntu cyangwa se ry'abantu bose ufite muri telefone yawe hari ibindi bintu byinshi cyane bitari izina na nimero ubu ukwiye kugira kugira ngo umenye gutandukanya abantu neza ndetse umenye no kubatandukanya ubamenyeho n'amakuru menshi cyane iyo bintu byose rero telefone barayikoze babishyiramo nuko abantu benshi tuzajya tubizirikana ariko mu by'ukuri abakoze phone babisizemo iyo bintu nanjye nibyo ngira ngo nkwereke muri iyi video ya niba uhanhanye n'umuntu nimero ya phone ya nubwo ngo kumwe duhana ama nimero ya phone hari ukuntu ufite umuntu n'izina rye gusa ariko wenda ushaka kumenyaho nk'andi makuru menshi cyane ariko ukajya umwandika wenda niba ari nk'uwi Rubavu ugashyiraho izina rye ngo Rubavu cyangwa se ugashyiraho urugero niba ari nk'umushoferi ugashyiraho izina rye ngo shoferi nabyo ukabyandikaho ariko mu by'ukuri phone bateganyirije iki bateganyije ahantu ibyo byose wakagombye kubishyira bitabaye ngombwa ko ujya kubishyira hamwe n'izina rye ya mu buryo bwo gutandukanya abantu nyenja mbibona ku bantu benshi cyane niba ufite nk'abantu muri phone yawe ugasanga kugira ngo ubashe kubatandukanya neza ugasanga umuntu ugiyenda ushyiraho niba ari nk'uwi Kigali ugashyiraho izina rye ngo Kigali niba ari uwi Muhanga ugashyiraho izina rye ngo Muhanga urwo nurugero ntanze n'ibindi bintu byinshi ngenda mbona ariko mu by'ukuri ibi bintu ntago byari ngombwa kuko uwo mwanya wo kwandikaho ibyo bintu abakoze phone barawuteganyije wo gushyiraho adresse z'abantu bose ufite CV yabo yose ukaba uyifite kuri phone yawe bitabaye ngombwa ko ujya wandika umuntu ngo wongereho n'ibindi bintu n'akazi akora cyangwa se ibindi bintu bizagufasha kumusobanukirwa byose ngo byandike hamwe n'izina rye ya ngo babikora bate rero uzaza kuri phone nk'umuntu ugiye guhamagara ubwo ngo hano nige ushaka kwandikamo nk'iyo nimero y'uwo muntu uze hano hejuru ku tudomo dutatu ukoreho ya nubwo ngo ni ku tudomo dutatu sorry uzaza hano hantu hari utudomo dutatu uze kuri new contact ya urabona ko deja ahangaha batugejeje ku izina cyangwa se ahantu ushobora gushyira adresse y'uwo muntu yose neza cyane hano hejuru hari email Google account ya ntibuzazi saving kuri email ntibuzazishyira kuri sim card ntibuzazishyira kuri telefone yawe ibyo byose barabiteganyije ariko mbere na mbere yuko twuzuza iyo CV y'umuntu uzaza ahangaha kuri name baba barateganyije ahantu ho gushyira izina rye n'urugero umuntu wenda n'urugero yitwa Mr. Sam Entertainment yitwa Mr. Sam Entertainment yes hanyuma uzaza ushyireho telefone ye ushyireho n'ibindi byose hanyuma uze ahangaha kuri mobile ya deja ahangaha hari akantu kakavye karebyasi uzakoraho bakugeza hano kuri telefone iyo telefone yaguhaye iyo nimero ye ni ya telefone igendanwa ni mobile ni yakazi ni yo mu rugo ni email ni waka tutwose turi hasi nitwo bateganyije iyi ni adresse y'umuntu uba ugiye kwandika ukayuzuza neza cyane bitagusabye kwandikaho ngo nakango w'i Kigali ngo nakango w'umushoferi ibyo byose ahangaha barabyirinze niba ari nimero wenda y'akazi uzaza kuri waka
iyo nimero ni yakazi uzangaha kuri phone hanga kuri phone rero ushobora gukiramo ngo kubga phone afite cyangwa se iyo nimero nka nimero ya kabiri niba ari nka Airtel niba ari ya MTN hanga ushobora gukiraho nimero ya kabiri nayo ukayihashyira hanyuma ukaza iyo nimero ya kabiri ya guhaya ni yakazi niyo mu rugo byose ahangaha ugahita ukagira icyo uhitamo hanyuma ukaza kuri email ugashyiramo email y'uwo muntu ugira ngo niba ushaka kumwandikira nka email hari nk'umutumwa ushaka kumuhereza nabyo uzajya uhita ubibonera kuri email yawe hanyuma iyo email yaguhaye rero iyo email ni yakazi niyo mu rugo ni iki utu twose ukatwuzuza neza cyane hanyuma ukaza kuri Moa Field hano hasi ya urabona ko ahangaha deja bya bintu byose byaje phonetic name kugira ngo phonetic ku bantu bizi ibintu by'icyongereza ni kumwe wa usanga izina bajyandika mu tuntu tw'impine tw'uturonko nake nari kwibuka neza ariko iyo uze kutwandika udushyiraho nickname akazina kunda kwiyitirira wenda yitwa Mr. Sam Entertainment nickname ye ni Mr. Sam ukabishyiramo hanyuma ukaza ahangaha ku ifoto ifoto niba hari ifoto warusanzwe umufiteho cyangwa se niba itarimo ubuza hano kuri change ushaka ku kamera niba aguhaye izo nimero akukanya ufite time nyine uraza umufotore cyangwa se uze muri choose niba usanzwe ufite iyo foto ye ayihitamo niba ufite niba ari akukanya muri kumwe uzaza kuri foto mu kamera nyine umufotore yana urugero reka dushyireho iyi ngiyi ya bikoze ngo just once ifoto deja murabona ko hano ubuyisizemo nuko nashaka guhita nyisavinga hanyuma ukaza ngaha kuri phone ugashyiramo izindi nimero niba ari za Airtel email PO box nko mu Rwanda PO box yacu ni Kigali neighborhood abaturanye be umugi umugi igihugu amatariki y'amavuko ama company title ushaka kumwandikaho nk'inkuru wenda nk'ubuzima bwe wenda ni urugero nko mu ncamake kuvuga ati uyu muntu yavuka yangaha nuwahangaha gutya na gutya address ze zose ukazuzuzamo website akoresha urubuga imbuga nkoranyambaga akunze gukoresha niba ari Facebook, Instagram website akoresha muri make group name muri make utu twose relationship abantu bose bakunze kugirana umubano wa bugufi ibi byose urabyuzuza hanyuma ukaza hano kuri save ya kwa savinga ahangaha ububitse nimero y'umuntu neza ijana ku ijana uvuga uti uyu muntu ndamufite adresse ze zose ntabyo kwandikamo ngo runaka Kigali umwanya barawuteganyije aka kantu n'ubwenge niba warutakazi twizere ko ugasobanukiwe neza turagushimiye cyane by'umwihariko mwese mwakoze subscribe.